Yes, reka tubashimire cyane mwe mwakoze subscribe kuri Mano G Official, ndetse namwe mukomeje kugenda muri ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Iyi nkuru rero tubabazaniye uyu munsi ni inkuru ibabaje cyane, idashimishije, y'umugabo wagenze umuvuduko mwinshi mu muhanda, ndetse polisi zikamwandikira inshuro 10 ubwo yavaga i Rubavu yerekeza mu mujyi wa Kigali. Uyu mugabo rero yanze gutanga amakuru, dore ko abanyamakuru bamubajije akabandagaza, ndetse akabura n'ikintu na kimwe abasubiza, akababwira yuko adashaka kuvuga kandi ko atameze neza. Uyu mugabo rero ni umugabo wakoresheje agasuzuguro kenshi, dore ko abanyamakuru bagiye bamubaza inshuro nyinshi cyane zishoboka, ndetse akabangira akanga kubasubiza. Reka rero mbareke mukurikirane iyi nkuru uko byifashe. Twibwira, ukatubwira n'impamvu uri hano. Ubu nonaha ntacyo nabasha kuvugana nawe. Kubera icyo udashobora kuvuga? Ubwo igihe cyo kuvuga ntabwo kiragera kuri cyo. Ese wowe uri kumva ko uzabivugira hehe, cyangwa ni ryari uzavuga? Nzavuga ari uko ndi kumwe n'unyunganira igihe nikigera. N'unyunganira igihe nikigera. Uko biri kose uravugana n'itangazamakuru, watubwira impamvu yonyine? Ntacyo mfite cyo kuvuga. Nta mpamvu mfite yo kuvuga. Kunganira se ko ari uwo mu butabera, hano akaba atari mu butabera, kubera icyo wumva utatuvugisha nk'abanyamakuru? Ndarwaye, ntabwo meze neza, ntabwo nabasha kuvuga. Watwibwira basi amazina yawe, witwa nde? Amazina baye babwiye. Ntabwo baratubwira. Baraza kubabwira. Bande? Abanzanye hano, ababanzaniye. Ntibakuzaniye iki hano? Muraza kubabaza, njye nakubwiye ko ntabasha kuvuga. Wari wemeye kugaragara kuri kamera zacu, hari ubwo wenda se ari agahato? Ntabwo njyewe nabyemeye kuzigaragaraho. Ndabangamiwe kuko muri kunzana hano ntazi impamvu yabyo. Ufungiwe ubusa, navuga ngo uri imbere y'itangazamakuru, ariko uri kuvuga uti ntabwo nzi impamvu ndi hano. Ibyo ari byo byose hari impamvu itumye uhagarara hano imbere y'itangazamakuru. Muri make urukeka ari iyihe cyangwa kuko n'igipapuro kimfunga ntacyo mfite. Iriya modoka bafashe yari yabahinduye plaque, ntabwo ari iyawe? Nakubwiye uvugane n'abanzanye hano, kuko nonaha njye ntabwo mbasha kuvuga. Ariko ibigaragara ko wahinduye plaque ku modoka yawe, niyo mpamvu. Ntabwo mbizi ibyo ngibyo mbaza. Bagufasha ryari? Kuwa mbere ntabwo bamfashe n'igihe nijyanye yo kwitaba. Witabye rero kubera iki kugeza ubwo wemera kwitaba nyine wunijyanye? Bari bambwiye ngo nze tuvugane, mpageze baramfunga. Kugeza ubu rero ntabwo bakubwiye icyo bagufungiye se? Kandi nkubwira ngo nta rupapuro mfite rumfunga. Bakubaza bakubashije gutya. Purize turekera aho, nababwiye ko nabasha kuvuga. Ntabwo meze neza. Kwisobanura ariko bakuzanye no bakubwira iki? Mu magambo make wenda utavuze iki? Nababwiye ko ntameze neza. Waratunguwe kwibona wenda bagufashe, wari ugiye baguhamagaye ngo ugereyo gusa ugezeyo baragufunga, byaragutunguye cyangwa nawe hari icyo wikekaga? Purize nababwiye ko ntameze neza. Hari umuntu mwari mufitanye ikibazo ukeka? Okay, uko ariko kose ntabwo ushaka kuvuga, ariko bigaragara ko imodoka yawe yafashwe ifite amayeri yo guhindura plaque. Wajyaga ku Gisenyi wahinduye plaque, kamera zikomeje kukwandikira, ugeze hano ugeze ku Gisenyi bahita bagufata. Ibyo ngibyo urabyemera cyangwa urabihakana? Murakoze cyane. Hano mu kanya yanze kutwibwira cyangwa no kutubwira ikibazo bamuzanye hano. Ngira ngo twagusaba ko udusobanurira impamvu ari hano. Yitwa nde? Murakoze. Uyu mugabo uri aha ngaha yitwa Nshimiyimana Adolphe. Yafashwe yahinduye plaque cyangwa se ibiranga ikinyabiziga cye, aho yafashe imibare imwe n'imwe ndetse n'inyuguti akabihinduramo ibindi. F yayihinduyemo P, hanyuma 0 ahinduramo 8. Ni ukuvuga ngo ikinyabiziga cye mu by'ukuri asanzwe atwara, ibirango byayo ni RAE 710F. Ubwo rero amaze kubihindura cyahise gihinduka ikindi kiba RAE 718P. Hanyuma ubona yaragamije iki kugira ngo abe yahindura plaque y'imodoka ye? Iperereza riracyakomeza, ariko kimwe mu bigaragara nuko nyine hari ibyo yashaka guhisha, birimo Kwandikirwa wenda na kamera, cyane cyane ko n'urugendo yakoraga ari rurerure, ndetse na speed yafashe kamera zigaragaza yuko iri hejuru y'iyagenwe. Yavaga Rubavu aza hano mu mujyi wa Kigali. Bivuze rero yuko mu by'ukuri ibihano cyangwa se ibyo kamera yamwandikiraga byajyaga ku yindi modoka itari yo atwaye. Iperereza rero riracyakomeza kugira ngo hamenywe intention cyangwa se icyo yari agamije kirenze kuri icyo ngicyo. Ubwo ngubwo nibiramuka bimaze kugaragara, ikigo gishinzwe kugenza ibyaha gifite umuvugizi, ashobora kuzabagezaho uko byifashe. Afande, mwabivumbuye mute? Iryo ni ibanga ryacu, iryo ni ibanga ryacu. Uburyo dukurikirana ibibazo, uburyo tugenda ku bakoresha umuhanda, uburyo dukoresha ibikoresho bitandukanye, ntabwo ntahita nkubwira ngo tubigenza dutya, ariko n'abakora amakosa nk'ayo ngayo ni ubwo buryo tubavumburamo. Afande, rwandikirwa ku nshuro zigera ku 10, bigaragare ko yari abikoze kenshi. Umuntu ashobora no guhita yibaza niba hari undi mubare munini wenda ushobora kuba ukoresha ubwo buryo. Ni iki mubitekerezaho? Ni iki byenda gukorwa? Izo nshuro 10 kamera yazimwandikiye kuri iyo trip imwe yonyine. Bivuze ko yashaka kwihuta. Ibyo yari afite mu modoka ye ntawe ubizi neza, ariko ikigaragara cyo nuko yashaka kubyihutisha kugira ngo n'uwatekereza kubimufatana wenda bigorane. Gahunda dufite ni uko tugomba gukomeza izo operations zitandukanye, kumenya amakuru tukayamenyera igihe. Dufite abantu benshi baduha amakuru. Ese iki cyaha mugifata gute cyangwa mugihana gute ku muntu uhindura plaque z'imodoka? Urakoze cyane. Mbere ku ikubitiro yashobora no kwandikirwa umuvuduko. Iryo ni ikosa ryo mu muhanda risanzwe rifite amande, uwakoze ayo makosa abarwaho. Ariko ubu ngubu yakoze icyaha cyo guhimba no guhindura inyandiko. Ni mu ngingo ya 776 y'itegeko nimero 68/2018 ryo kuwa 30 z'ukwa 8 2018, igaragaza ko umuntu wese uhindura inyandiko, uhimba inyandiko, afatwa nk'umunyacyaha, bityo akaba yahanwa agafungwa hagati y'imyaka 3 kugera kuri 5, ndetse n'ihazabu ya miliyoni 3 kugera kuri 5. Afande, iyi case nibwo bwa mbere mwaba muhuye? Ku modoka ntabwo twari tubimenyereye. Twari tubimenyereye cyane cyane ku bamotari, aho rimwe na rimwe afata nka plaque ye akaba yayihinamo kabiri ku buryo gusoma neza imibare iri kuri plaque ze bigorana, cyangwa se akaba yafata nk'urwembe akaba imibare imwe yayihinduramo indi. Ndetse hari n'abo duhura nabo cyane cyane nijoro, bafashe ibitambaro bakazihisha. Iyo ahinduye plaque, byumvikane ko ihita umubare ashyizeho ujya ku kinyabiziga cy'undi muntu udafite ibibazo, uri kugenda mu buryo busanzwe, akandikiriwe cyangwa se akabona message imuhari imubwira ko yakoze ayo makosa yo mu muhanda. Bigenda bite? Ahanwa ate? Ubutabera bwe bugenda bute? Igihano cy'uwo nguwo wabikoze, wandikiwe ikinyabiziga cye aricyo cyahinduriwe umubare, kikakira message atari iyo plaque, atari y'icyo kinyabiziga. Uwo nguwo birumvikane ko agomba kurenganurwa. Ahubwo ntabwo yahanwa ku cyaha atakoze. Bityo rero polisi cyangwa se ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda nicyo ribereyeho kugira ngo ribe ryamurenganura igihe bigaragaye yuko atari we wabigizemo ubwende. Ku bafite gahunda yo gukomeza guhimba cyangwa guhindura plaque z'imodoka, murababwira iki? Birumvikana yuko message tubaha, icya mbere ari uko bagomba kwirinda ibyo bikorwa. Icya kabiri ni uko ibyo bakora bidashobora gutambuka gutyo, kubera yuko dufite uburyo buhagije bwo kumenya ibyaha nk'ibyo ngibyo, amakosa nk'ayo ngayo. Bityo itegeko rikaba rigomba kubahana nyine uko ribiteganya. Afande, ikindi kibazo wenda kijyanye n'umutekano wo mu muhanda. Afande, mu minsi ishize twabonye mushyiraho za kamera hano i Gikondo, hari n'izindi ziri ku Muhima zifotora abantu baviyoye ibyapa cyangwa se batubera ibimenyetso by'umuhanda. Afande, kuva izo kamera zajyaho, mwatubwira ni izihe mpinduka mumaze kubona? Kuva kamera zajyaho ziri mu ma feux rouges, byatanze umusaruro ugaragara, haba aho zabanje, aho ku Muhima aho dukunze kwita Yamaha, cyangwa se n'aho twazishyize mu minsi yashize i Gikondo, aho bakunze kwita kwa Mironko. Twazitangije izo zagiyeho nyuma, twazitangije hashize hafi ibyumweru 2, ariko twahaye umwanya abagenzi nyuma y'uko tubakanguriye gukoresha umuhanda neza, buri wese kugenda mu gisate cy'umuhanda agomba guhagararamo, kudahaguruka atarahabwa uburenganzira bwo gutambuka, ndetse no kutasagasira abanyamaguru bakandagira muri zebra crossing cyangwa se mu mwanya bagenewe wo kwambukiranya umuhanda. Abakoresha umuhanda twabahaye akanya ko kugira ngo ibyo babimenye, babe familiar nabyo, kandi twabonye bitanga umusaruro ufatika. Ubu ngubu rero, iri joro nyuma ya saa 6 z'ijoro, ubwo araba ari ku itariki 16, izo kamera nibwo ziri butangire gufata cyangwa se guhana abakoresha uwo muhanda nabi. Murakoze. Nyuma yo kuba izi kamera zaje mu mihanda, accident zagabanutse muri level ingana gute? Accident zagabanutse ku buryo bugaragara. Imibare wenda ntayo naguha nonaha kubera ko ntayo naje nitwaje, ariko ikigaragara cyo namwe mukoresha umuhanda ni uko accident zaragabanutse, ndetse n'izibaye ntabwo zigira ingaruka zikomeye cyane ku bazigizemo uruhare cyangwa se kubo zagizeho ingaruka nyine. Murakoze cyane. Gasaro TV.